Reka nze. Azayihuje na Kabuhome tukayica. Ndaje, oya mwe ni mwanakoramo. Uzayizane. Nyama ubu se ko natangiye ibyo no gusubira inyuma ihari. Uzayizane. Imidugudu yose nzasora nyizengurutse. Ahubwo mushinge. Mugure baro nshasha gusa. N'ubundi niyo gahunda. Reka tugura amabaro ubundi. Oya twebwe nta cyumwe cyashya tutayiguze iyacu. Ubu mukino w'umupira mbese ubiri kuri gahunda. Uzaze tubicere. Oya nta nubwo mwakoraho. Ariko se si uzabibona ujya iyo gahunda. Uzatubwire. Ajya. Inkweto ko imanitse mu nzura. Oya ubu mukino twatangiye. Igira inkweto. Ubu niyo mpamvu nanjye guhuza abagabo n'abasore kugira ngo tugiye turebamo ikipe. Aho uriya mugabo yadushiriye amashampiyona tukikina. Gitifu ushaka n'ubundi kubikora niyo ntuzi. Intangiriro mbese ubu nawe uri kuyibona. Kibaga umuhe siporo nyinshi rero. Umuhe siporo nyinshi. Mana mbega umuhungu utazi gushota. Ariko ntabwo naguhaye ibiceri. Utazabura muri shampiyona ukajya ntiwari uhari sha. Wajya ntabwo nari mari ibyo da. Ndahageze. Amahoro amahoro. Amahoro. Umeze ute? Ndabona rukamera byarangiye. Umva. Amakuru. Sawa sawa. Ubu tuba turi gufata agapira ngo turebe. Nibyo. Umeze ute? Sawa turakomeye. Uje n'iki? Nje na Habyara. Ndamubwira ngo mbabarira. Ndabona gutya nyuma y'amafoto gutya. Hano hepfo. Umva. Ndamubwira ngo mbabarira mpagere kuko nahemutse bikomeye. Oya byibura nuko Nibura nindebe nanjye. Gitifu we havuye nawe mu kanya gato. Gitifu. Okay, ahise Tuba turi agenda. ku mucyo twavugana nawe. Nambwo ati ni perezida wanjye hano turi kuvugana nawe agiye kuza mu kanya. Okay. Ubwo rero hari umuntu wese amuhamagara aragenda ariko yari ari hano. Okay. Numva se. Mirino! Ariko twe abasaza tumaze kukibona. Reka da. Nayo nari gukora. Abasaza tumaze kukibona. Ariko murakaza ahubwo. Ubu rero urumva ko ntako tutagize. Ntabwo mutagize rwose. Ubu Ariko se ndi ko mbona numva abasore ngo- ntihafi Umugabo washatse bikaba biri muri gahunda yo gushaka ikipe noneho mu ikipe ya kuko ubu tugiye gutangira gukina n'imidugudu. Ariko se kariya kantu twigeze ukavuga nabo. Ariko nigeze kuganira nabo Barimo. Noneho abakoci bo mu midugudu barabishaka cyane. Ikibazo babuze umuntu baha opening bafungure. Bafungure kugaragara. Aho kantu uzigagire we. Maze iminsi mu Niyo mpamvu nabwo muzaba muri hano. Noneho rero kuko ubu ngubu twebwe buri cyumweru ubu iyi baro twakodesheje. Ariko buri cyumweru twebwe turakora ntuza mu mudugudu kugeza bagere ku mudugudu. Ariko icyo kintu kuresha noneho kuresha atarya neza ko ari inama. Hano Yes. Mudugudu yarababwiye se. Yari yatubwiye. Njyewe ndabizi. Oya ni wowe wabimbwira. Nimanza ari njyewe wikohereje kabisa. Ni wowe wabimbwira. Ariko ndashaka ko nawe mubimumenyesha nako abibamenyesha. Yagiye sha mwaka umupira sha umwaka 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 umwaka. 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 Ay ay ay. Araje araje. Yarangiye. Oya. Nta penalty ntayo. Mbega kwitanga wewe. Kame. Gitego. Gitego! Ubuzima rusarya. Surikiramo. Terimoso. Teramo. Arano. Sha. Oya, yasi hano. Umva. Yewe yewe. Ah, nuko ari umukino w'imbaraga. Cyane. Oya. Ubonye ambiance iri hariya hantu. Kamera kazagakira kure kano yanjye ejo bundi. Ubu kanze nshyiremo n'iki gipande cya. Umeze ute bose? Ufasha bano basore ugafatamo n'abagabo. N'abagabo bake, abagabo ukabateranya n'abasore. Batumiza ikipe igitego da Fata kamera neza urabizi turi gukamera iri gukora ntugire aho ukora hano udakora ko dutuntu twose niyo yifate gusa werekeza ku bantu gutya mu kibuga mbese ijya kananze gutera njyanama ari hano njyanama hano wamonye erekeza hano nabo bazabe barimo kuko tubuzemo uri kutubona murimo ariko azamukamo hose genda inyuma igihe inyuma na bose bazamo bose bose gukamera kurikiza mu kibuga Kabamugisha bose mbashiremo n'abafana bose bashaka kujya muri taje sha umupira sha reba sha aho rwahe nani ukurikira ruzungu ubwo kazi si ugafashe ndagafashe da igera imbere kavo tugiye dushaka n'ahandi muri sitade mwa igera imbere wowe umutaramakuru we bose yose kanyikurikirane n'abafana ndagushiramo sha wowe ugomba gukurikira wowe kugirira icyizere nawe uzana ngo ujye mutazaburamo bakajya mu ruhare yo hambere Urabibona ko abagabo bashaka icya kabiri cyangwa n'abagabo bazi gukina gusumbya abana basore ubundi kamera ugira gutya urabona ko ntuza bakoze imyitozo bayitsinda neza Oya, kandi ikipe twatangiye igaze ikipe twatangiye bose umusore mwongere mubyuzuze neza mu kagari twongere dushyireho shampiyona z'imidugudu inguru perezida njyanama tutari kubyumva tugombe imidugudu yongere ikubitane ubundi buzima bukomeye wowe ngira ngo ubwo nyirabyo yabibumva uriya musaza cyangwa azi no gusifura neza nta maboko uriya musaza yagerageza niwe rwose twazamushyira mu barubitire kera imana ibikunze shampiyona zigasubiraho Oya zirasubiraho shampiyona zirasubira Zirasubiraho. Amakipe ikibazo bapfa mufite ubushake Oya burahari kandi noneho imidugudu imwe ifite n'imipira imidugudu imwe irayifite imipira oya byo ni ikintu kigomba kuganira kabugamwe hano ndatekereza ko umupira ufite Kanyirabuki kakunze ntabwo rero kakunze ba we mwaka umupira sha mwaka umupira mwaka umupira sha mwaka umupira ubu kari gushaka gusunikana kandi nta mbaraga afite nta mbaraga gafite kari gushaka gusunika umuntu kandi ahubwo buriya kari gafite baro buriya ubundi kugira ngo ushake kugira buriya nkariya wafashe umupira ubundi nta kintu ukoretse ukondora mu izamu naho byo kubanza kujya gucengacenga udafite n'imbaraga reka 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 nta na tize nyinshi ufite.